Urakoze kuza kuri YouTube channel yacu. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani. YouTube yacu niyo YouTube irenze mu Rwanda. Fora yitwa ngo iki? Indi ni rya Kanimba TV. Reka nsubishe n'ingegera, ndasubiramo. Nta yindi, ni rya Kanimba TV. Ese mwaba muzi abo muri kuganira nabo? Amazina yanjye nta mugabo wivuga kandi afite umupampe. Uyu nguyu yitwa Kingi. Hanyuma wowe ukitwa Ndanda. Bivuze ko ari umupampe wanjye. None ukaba umvugiye izina, ubwo nawe witwa iki? Uri umupampe wanjye. Cyangwa ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu kiki. Ese mwaba muzi icyatumye tuza hano? Ese mwaba muzi icyatumye tuza hano? Nye! Nye! Amakuru nacukumbuye ni uko Nyagiso yagaragaje umukunzi we mu ruhame. Kandi uwo munyagiso nawe yashatse umukunzi w'icyuki niga. Igitangaje ni aho yaba yamuvanye. Kibaye ikigoryi noneho, walayi ndakibaye. Kandi yamuvanye muri rya Kanimba TV. God have mercy upon us. Nyuma y'uko Nyagiso bavuze yuko nta mukunzi agira kandi nta n'iby'urukundo ajya ajyamo. Abantu bakibaza ngo Nyagiso buriya umukunzi we yaba ari nde cyangwa yaba yihishe hehe? Nuko Nyagiso aramukira kuri YouTube channel ye, ayikorana ikiganiro n'abanyamakuru, arangije amuzanaho bwa nyuma, dore icyuki. Amasengesho. Bamwe bati uru runono, uru rukundo ruvuye hehe? Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemerera? Maze Nyagiso aramubwira uti nava mu nda ya mama nibwo ngiye gukunda umukobwa usa gutya, ufite na nyashi, nako mabuno, nako matama, Nakwe imisatsi, nako nyashi. Kibaye ikigoryi noneho. Nakwe ikimero. Mutumva tuvuze gutya mukagira ngo Nyagiso ni umuntu woroshye. Satani, kuko urimo Satani sha, ntabwo ari gusa ahubwo arayizi. Yazamuye Kiramana, azamura Yishe na Mitsutsu. Ndasubiramo, yazamuye Kiramana, azamura Yishe na Mitsutsu. Mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Mutazabona Mitsutsu yarabaye umusitari mukagira ngo ntiyazamuwe na Nyagiso. Ibahimba. Ndasubiramo, mutazabona Mitsutsu yarabaye umusitari mukagira ngo ntiyazamuwe na Nyagiso. Niba mwatwikundiye. Turasubiramo, niba mwatwikundiye, mudatubona gutya mukagira ngo si rya Kanimba TV. Rya Kanimba TV ni ikinyamakuru gisigaye kigezweho. Niba utarakimenya, ahubwo wowe waracikanywe. Mwumvisha abasitari bagiye bamamaye basigaye bata. Urakinisha ahantu Nyagiso yakuye icyana. Turasubiramo. Mukande subscribe mwana, dusubire bolayi. Mukande subscribe mwana, murebe utuntu tuzaba turi kwikorera mu minsi iri imbere. Aujourd'hui.